finally twibazaga umuntu uzahuriza abano bahanzi babiri ku rubyiniro Bruce Melody na The Ben Sherry Silver arabazanye mu gitaramo kimwe ariko igitaramo cy'ubufasha ni igitaramo cyo kubishyura ni igitaramo cy'uko bagiye kumusupportinga ni igitaramo cy'uko noneho bagiye gukora ya bato twifuje ariko abano bahanzi nagaru rubyiniro iyo nkuru nabonye ya The Ben na Bruce Melody ni igitaramo cyashirizwa kitwa Sherry Silver Garage na kizabira convention ku itariki zirindwi ntago ari igitaramo nabonye wandika igitaramo ni garadina ni nk'umusangiro mu kinyarwanda na kiza n'umusangi wategwe na Sherry Silver ugamije gukusanya inkunga yo gufasha abana bafashwa na Sherry Silver muri Sherry Silver Foundation bivuze ngo Bruce Melody we azaperforminga cyangwa se azaririmba noneho The Ben we azatanga ikiganiro ari kuri pano urumva ntago bazahora ku rubyiniro urubyiniro nijye abantu bagiye kuririmba bagatarama bose afite mikoro ariko noneho hari muri dina niba umwe afite pano yo gutanga ikiganiro ni The Ben undi azaba afite mikoro yo kuririmba ni nk'ibyabaye n'undi muri Rwanda Day The Ben na Bruce Melody risko bahuriye hari Bruce Melody atanze ikiganiro The Ben na performinga yakomeza na performance nyuma ba performance mu bitaramo ariko Bruce Melody yatanze ikiganiro kwa Sherry Silver rero The Ben azatanga ikiganiro ari kuri pano hanyuma Bruce Melody aririmba urumva ko ntago bagiye guhura mu kigo rero bizaba bimeze nka yo muri ya mihango yo gusaba no gukwa aho usanga party y'umugore yicaye ku ruhande rundi yicaye ku rundi ruri none niko bizagenda uko byamera kose mu buryo umwe cyangwa se ubundi kandi nawe ntekereza ko burega buriya mu kinyarwanda kizaravuga ngo abakire batizanya imodoka abakene bakagurizanya imibyiza eh bariya rero baba bari gutizanya imodoka kuko ahijwe rya serivisi yagera ntekereza ko atari hirya The Ben cyangwa Melody ryagera biratandukanye biratandukanye cyane nabo nawe rero aho ijwi ryabo ryagera hano muri uru Rwanda siho ryagera iri kuko nawe yabafashe kwibona muri showbiz yo mu Rwanda ntago inaha yarazwi yarazwi abantu muzamahanga Sherry Silver so kubafata rero bari abombi murabyuka ko bwa mbere na mbere bajya no gupromoting iri ya foundation byahereye kuri The Ben niwe yazanye arabasubira na indirimbo nabari abana nyuma hazaho Melody none nabandi basani baza kujya ahubwo babikora nkaho ari promosi ahubwo banabimusaba barayimusabaga ati subutaha nanjye waretse nkaza indirimbo yanjye eh ku indirimbo yanjye waretse nkazaza ni igikorwa kira gikorwa ni dine n'umusangiro w'abantu wundi bishoboye iriya tike nabonye iri ku 125 y'umuntu umwe ntekereza ko yego harimo ibyo kurya n'ibyo kunywa n'ibiki ariko ari amafaranga hanini ni contribution izajya muri ya foundation ya Sherry Silver ikindi ntekereza ko hari harimo abakiri bafite ama invitation batumye ama invitation n'abakiri bazashyira amasheke hari akumeza bazasinya amasheke aho ngabo barabatumira ngira ngo hari umuntu nigeze kwemera umuntu witwa Kenny yigeze kumwemera munsi umwe yigeze gufata abaherwe bose ziyarimo n'abayobozi b'ibigo n'aba PS yarunchingaga album oya ni yari ni imbyagasogi yagiye abashyira hariya muri Serena aragije atafata meya wa Nyarugenge amushyira imbere ati ubu ngubu uyu nguyu nawe yari yateguye dine nk'iriya n'ubundi ati uyu nguyu mu mubona hano ati ubu ngubu umushetiye miliyoni ebyiri kugira ngo ajye kwicara haraza undi uzirenzaho muri uwo musangiro w'abakire ubwo nk'umukire akahita azagabura muri kagaribo ariko no kwa album nayo yatumiye abakire gusa n'ubwo harimo album yari ku muri kagaribo yitwa African Queen imyenda ya gasogi ati ndee mwe mukira kaza ati ngewe kuko yuga ni meya wanjye ati byo gusa ati aho kujyaga gumya hagaze ndashyiraho miliyoni 2.5 kamucungure kamucungure ndi nawe kaza mushyira hakuye amafaranga arenga miliyoni musaza y'ubuzima kuri business ariko no muri izo dinero nabyo byabuye nazabaho azabaho fundraising azabaho fundraising ariko abaho fundraising kuko dufite imishinga main purpose bakicara hariya bayahawe statement ari buvuge
akicara akavuga akamaro ka foundation. Foundation imaze ikifasha abana gukora ibi nibi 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 bikorwa mu mikurire kandi bakagaragaza ibyo ngibyo. Iyo bivuzwe nk'umuntu hande Ben ufite izina ryubashwe ufite izina rikomeye bigira indi image. Kuburyo na wa muntu waje umuntu wipeve itike y'2025 ntabwo yabura 50,000 byo gutangamo cyangwa se 10,000 byo kuyatanga muri iyo foundation. Hari ya rero abaherwe rero niho bigaragariza. Bati ngiye ariko fite aka business nubwo biri kugenda neza ariko nari numvikanye na madamu ko twashyiramo 5,000,000 twashyiramo 10,000 twashyiramo 5,000 gutyo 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 ntekereza ko ariyo purpose ya natekereza ko yenda muri dini hashobora kuzamo nk'umuhanzi yenda akaba baririmbira Bruce Nuzaririmba na Bruce Nuzaririmba bari kurya muri za nzoga hanyuma gusa kuri iyi garadine urumva ko byanze bikunze kwinjira bizaba ari limiti yabakire gutse ushobora kuba par invitation cyangwa se kuri icyo giciro gihanitse mu rwego rwo kuri limiti abantu wari wese 125 ujya ariko washyira icyo giciro kubera abantu bashaka 125 kubera abantu bashaka mugiye ibyo bintu ntabwo bizica ya bato iri mu mitwe yacu dutegereje tuvuga ngo Ben na Bruce Melody Sheri Silver hano kuri side ya Showbiz arahemutse ariko nanone kuri side ye ateyibuye yishinyoni nibuye rimwe akure yishira cyane urwande rwa Clemence uvuga ko Sheri Silver ntacyo yashoye nta kintu yashoye Sheri Silver ni izina gusa kuko bose ni abafana be baramufana bose kandi baranamusapotinga n'iriya hoteli nta mafaranga yatanze ni sapoti yarabwiye ati ifite abana mvuye mu Busuwisi abakire bazaza hanga foundation y'isora ni imiryango iteganya kuri leta kandi Sheri Silver ni burandi urumva ni na burandi Visit Rwanda ikoresha mu bikorwa bitandukanye murabizi ni we utegura ibikorwa byinshi bya Visit Rwanda n'amakoreografi akomeye bivuze ngo aho yakomanga hose kwita izina twaramonye mu kwita izina muri muva Afrika ni waro kwisaga abahanzi nawe ukoze koreografi byo byose twakoze drama rukomeye cyane niwe wari ushinzwe gutoza bari ababyina urumva rero nta kimwe azishyura ku mafaranga ahubwo arashaka ko abavana amafaranga agafasha bari abantu kuko baramuvuna cyane kuri kuri igara tuzaba tukinyotewe konseri ya DP na Bruce Melody kubabona oya na twayinyotewe tona ama video Ben na Bruce Melody bari kumwe ni ibikorwa by'urukundo aya kandi uko kandi Bruce Melody yakunze Washington DC cyangwa ukunze no zaho hari hano byaho bahura hano bahura sera ko bazafa hano bahura hano bahura the ben azavuga hano bahura byanze bikunze hano bahura byanze bikunze igitaramo cyo tuzatumye byanze bikunze no bazasoka ariko igitaramo tuzatumye igitaramo ko ari nta umwe n'abagabo bose bazaririmba mero dazaririmba the ben atanga ikiganiro kuri ibi ngibi kuba cyakirimo abishoboye ntaga nibo ntaga ni namamvu yo kuzana mu bato y'ibi ngibi ariko ndakubwira ko iri yafatu nayo izagira kandi gabanye ku buremere bw'igitaramo ku buremere bwa nuko ishobora gupromoting icyo gitaramo byo zaba okay ari promoting bwa oya ari promoting ya bwa ko kane za ka gabanya uburemere bwa kiriya gitaramo gute mu gihe coach Gaheri nawe ari kuvuga ko yiyunze na The Ben still no wonder Bruce Melody ara byarangi ni bimwe nyine ariko se uza ahantu hari ntu ndagomba kuba hari uragura ni kimwe ariko se bose ba performance ngo tuvuga ati kana kayi kugitaramo kugitaramo bamamaje bamamaje gitaramo cya performance ku buryo umuntu yategura ibintu bya yaba hari iyo performance cyangwa iki kiki uko byagenda kose ara n'indirimbo imwe bizina gutya n'iminota cyake umucuruzi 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 wabate yari ateguye gitaramo cya The Ben na Bruce Melody yacuruza agashya amatike meza tutite kuvuga ngo amatike cyangwa se gushyamirana yacuruza pe niba tubona ko mbonye azashya amatike y'igihumbi muri Moro stadium agacuruza Melody na Debene ntibyabananiye hagiye umuntu uzi gutegura neza show yacuza ko bose bafite abafana n'abahanzi ba legend simbona ko kuba bahuza byakwangiza igitaramo kuko nundi bitaramo bisanzwe byuzuza ataruka abantu bahanganye mu Rwanda ahubwo iyo foto iramutse nabaye ya promoting icyo gitaramo kugira ngo igishyire hazi gusa kuri iyi Silver Gallery cyo nanyivugaho azarimbamo Bruce ni witwa bukuru bukuru ejo narese kumurika album n'ibyo bahanzi banyuze muri RWANDA nawe azaririmbamo aho ngaho ibindi bizabaza ari ibiganiro gusa nanone ba Bruce barayikeneye na Debene kuko ni igikorwa kiri international kubitewe n'izina rya Sheri Silver kuko ni igikorwa bavuga bati ni wa muntu twabahaye igihembo muri MTV afite izina rikomeye mu bijyanye na choreography bijyanye no kuri indirimbo hari kampani zikomeye zikora ibinyobwa ku rwego rw'isi zikora na Sheri Silver akorera ibikorwa bigiye bitandukanye birimo n'ayo mavideo akaba ari kumutagetingamo rero kuba kugaragara kuri iyo pano ni nundi mwanya wo kugura bubaka ubushuti nawe kugira ngo bazafashe kugera ku rundi rwego bakeneye kuba bagiraho hanze y'igihugu cy'u Rwanda baramukeneye cyane kurusha ariko none nibyo koko
abo Ben na Bruce Melody bakeneye Sherry Silva. Sherry Silva nawe arabakeneye kugira ngo ibyo bikorwa bye by'urukundo bigaragare mu gihugu. Nizi naje rigaragare mu gihugu. Nizi nyunga abafana tubifitemo mu gihe none n'igitaramo bakigize invitation n'ibihumbi ijana na. Ntazo. Abafana nta nyunga mu gihe wa mufana wakagombye kuba ari kureba The Ben na Bruce Melody at the same time yishyuye ibihumbi bitanu cyangwa icumi. Nizeye nyungu rero umufana nta nyungu zihari. Ano arareba inyungu za Ashire. Kuko urumva nibya Ashire siri. Nabari yabana. Nuko ushaka inkunga nyine y'ifondasiyo yiwe yakoze. Ko banzi benshi n'iyo cyo kureba hanzi muza mahanga benshi afite fondasiyo mu bihugu byabo cyangwa sandi hano bakorera. Bari hano barazifite. Ndio na Ashire siva kuyubaka ikayifite izina mu gihugu. Abandi azayo fasha muri bande sosiyete amazina akomeye dufite mu gihugu. Ni The Ben. Hanyuma tugiye muri ibyo bintu by'ibitaramo ndetse no gutegura ibitaramo ma Afrika yateguye igitaramo icyumba cy'amategeko ito itegura igitaramo soire dansante ka Kidumu. Amakuru ava yakabavuga ko bari kwitegura nubundi kongera kudumena mikizi bakibye Shimandi konseri bagiye kutangaza ariko feedback zabaye muri byo bitaramo bibiri yabi cya Kidumu ya cya Bulldog na Edaman byagenze neza ariko itangaza makuru nkuko twabivuze ryarirengagijwe ngo kurugero rwo hejuru pundi yitabira igitaramo nawoze mbona ikiganiro yakoreye kuri televiziyo ye Pundi TV avuga ko noneho we mu birebana no gufata nabi abanyamakuru muri Afrika Pundi yabigize person Pundi why wabigize person nani nayo mbwiye ejo wa Afrika tumuhamagara urumva giye sinkunda gasuzuguro mu bitaramo kenshi ni nani mpamvu njya muri bica ariko nzi neza ko nibone Maxes kira gitaramo ribuka ko itangaza makuru yakigize cyacyo ibikorwa byose baramamaza rwose nta divat bishye yari free advert ku supporting nyine twabikora ku rwa hip hop tugeze muri Kigali ku manywa twasanze kwa checking y'amasound kuko bari baraye mu gitaramo cya Soire Dansante abahanzi ntibakoze sound check bayikoze bwo ku mugoroba saa 12 ari mpamvu batinze akabo gutona umurongo abanyamakuru rero urumva impamvu navuze ko giye hawe hagasuzuna nayo babwiye ariko no bariseguye yavuze ko utabitazasubira urumva ni experience bagenda biga ntago abanyamakuru bahawe access yo kuba bakaccessinga ahantu hose ufata short za YouTube ufata post za social media ufata ama video zakoresha muri footage twe dukora ibitangazamakuru by'ama bifite radio na televiziyo tudukeneye ari ama footage tuyakoresheje kuri YouTube n'amatezo bikoreshwe ntago bahawe access yo gufata ibyo nababwiye ngo babanje kwambika burizi bande bwa handi habirindwe nyine kuryo utari burenge nguje imbere gufata ugikeneye gufata ngiye ndababwira ati ibi muri gukora n'agasuzuguro kandi ntago ari sawa cyane nyiri ma Afrika yitwa Mironko ndandana muhamagana nababwira ati bino muri gukora yego nibyo ibitaramo byari amajwi bigenda neza ariko birashoboka cyane ko itangazamakuru ryakwangiza igitaramo kuryo bufatika ko nta nyungu riba banafitemo actually kuryo rw'amafaranga ni support y'urukundo rw'igihugu n'umuziki narabwira ati ibi bintu umbwiye nibyo tunese byagenze gute nabwira hano abantu basuzugu hari abanyamakuru barenga 20 bari bahagaze hanze batemerewe kwinjira abandi babahejeje hirya ruguru ngo hamagara uyu ndambwira ati bino muri gukora ntagara ubwami rwanyu muteguye muri gutegura kandi bano n'abafatanye ibikorwa bari mu access abafata ama video ya YouTubers bazagide highlight bakoreshamo nta uje gukavana kino gitaramo si full live ni wa uploadinga igitaramo cyose ni copyright automatically cyane ama strike ariko umuntu ntiyabura gufata utuntu tw'amasegonda 30 ugaza tafu genge ashyire kuri social media ze abimenyesha abanyarwanda ko bimeze azana editing mu gusesengura ushyirimo footage barabyumva bakora inama bazana amariz ban no ya all access nuko nkuko bamwe bayisene no bahabwa access ariko urumva urugamba rwari rwabaye uko gena numvaga bituma cyane ngo numvaga ko umunyamakuru yakabuje kujya kwa accessinga kandi yaramamaje ibitaramo for free nta divat yishyuwe kandi kikagenda neza kuko kiri gitaramo byashoboka cyane ko twakice hari bamwe mu baraperi hari abari kuri la stage hari warufite show za Musanze arafungwa ntabyo twavuze gitaramo iyo kigiye kuba hakagira inkuru mbi zisohoka kirangirika ni umwe mu buryo bwo kwica gitaramo so bivuze ngo igitaramo kugira utange support ugaragaza ibyiza bibu biretse kujya ucuruza yafunzwe ninde na ntago turi buze kubitindaho cyane aho ngaho ntago tubitindaho ntago tubitindaho rero kerema nibabona makuru yose n'ubutaha vuge ngo politi niba ari kuri tele ambere yayo kerema ari hakozwe ikintu ushatse wabyumva twabikoze ku kugira wipe up kandi yarafunze byara oya byahise bikosoka niba bikosoka yarambajije nuko byageze bakora inama venkere nguyu ahise bikosoka nuko byageze za Pundi nyibajije nuko mu kiganiro akoze kuri Pundi TV avuga ko we yabigize person nibazaga iyo mpamvu yuka bigira ibiye kugiti cyo kurenzwa yabigira ibyitangaza amakuru muri rusange nuko nari ndi mu mwe mu bantu bamashino gitaramo cyane nkaba nari numwe mu bagiraga inama banyiro gutegura gitaramo ntago numva ko ku buso wa nyuma abantu basuzuguye yaryohewe
nyuma yo kugira success kuri Kidumo no kuri Riderman na Bulldog next week barasohora indi konseri ibingibi punda tangiye ubukangurambaga ntago iyo konseri ibuze kwicwa n'itangazamakuru ry'imyidagaduro ntago ibuze gupfa kuko urumva nabwo bariseguye kandi icyo kibazo bahise bagikemura n'akantu bategetse bamenye kandi akenshi mu bitaramo byinshi bibaho cyane usanga ubunyamakuru hageze bakamuha tike ya regira kandi ntago ari bujye muri regira gakeneye kugira aho hantu hose kenshi nakenye ko gusa kubera abanyamakuru bundi bo batishyura ni ngombwa ko twebwe twinjirira ubuntu ahantu hose cyiza cya ma Afrika ariko n'abafatanyabikorwa tegura agomba kwishyura itangazamakuru n'abafatanyabikorwa Nagabishi advert. Sibyo. Nagabishi itangazamakuru natwe nitujya muri zo concert twishyu. Okay. Ariko navuga ko nago nibaza ukuntu umuntu ashobora kuvuga ngo ampaye supporting ukanyamamariza iki gitaramo nyamara utazaha support abazinjira. Nayo makosa nyina kunda ko iyo atabaye makosa man. Iyo atabaye umuntu urwanduka rugamba nyine birangira. Ukurumva. Kwamamara ni nkuko gakanya ngo yateri atubwiye abone umuntu supporting. Mhm. Iyo hatabaye umuntu ubikurikirana kare birangira ariko iyo bikurikiranywe kare bihita bikosora gusa nyine icyiza cya Mafrika icyiza yakoze ni uko yumvikana yabashije kubyumva irabikemura kandi bageze barabikora ibyo bitaramo bari gutegura ubu bazaza hano kubyamamaza ngo dufite amatike angahe none oya ni ikihe gitaramo se giye kuza icyo bavuga ngo bagiye bafite gahunda nese cyo cyabivuza nka mu kiganiro bavuga ati nyuma y'icyumweru kimwe turabahera indi gahunda yabikomojeho bitewe nuko babonye ko abahunzi ba hip hop batanyuzwe babwira bati dukeneye indi gahunda ariko nanone iryo tangazamakuru ryo rizesha agaciro nk'uko bivuze none se nimutesha agaciro uzakomeza wasuzugure nyine ibintu birababaje Clema itangazamakuru rizesha agaciro gute mu gihe aba content creator bose bita abanyamakuru bakeneye nyine izo video n'izo content bajyana kuri platform zabo wabasuzugura utabasuzugura warabizi neza ko yagiye gutoragura amadolari muri zo imaji aracuruza ni nacyo kintu niho rwa ruzingi akenshi no bari benshi abo content creators aba YouTube abo ngabo no kumenya ngira ngo urabyibuka ko na bubu yabigarutse barutaga ubwinshi abafana ikibazo abanyamakuru hari uburyo bazakorerwa special treatment mu rwego rwo gukavaringa iwacu muzika festival arasubiza ati kera twarabikoraga ariko ibitanga amakuru byari biki ariko kano kanya reba kamera zose ziri hano kamera 50 ariko uko zihari niko nabo bongera amafaranga ariko ibyo izo none se ahubwo twishimira ko cyane ahubwo zari nyeye none se gishime oya ni yo sosiyete ya mama faranga cyangwa twishimira ko kamera none zaba none se izo kamera zikavirenga ubusa None se bubu imagine izo abandi batanga None tuzo kamera zose zifite impact ku gitaramo cyane zifite impact cyane afite umfollowers cyane None se niba afite ahantu bishyura bakabicyo niyo umfollowers ya hari se niyo umfollowers umwe ya hari niyo yabumwe Sibyo niyo yabumwe aya yabusa afite sabimi buri kintu cyose kigira akamaro niyo afite sabimi ngira ngo wa muntu wigirira views ijana ngo nta kamaro zifite kugabanije na nibenshi niyo yabimwe rege niyo yabimwe kuko nabyo None se bubu ko ntabyo ntacyo bimubwiye ni ukuvuga ngo utagira mani njyewe ukuntu mbibona kampani zitegura ibitaramo zadufashe nk'aho twebwe itangazamakuru tubakeneye kurushwa dukene igihe kirageze ngo twongere twiheshe agaciro ntuzigere umpamagara umbwira iby'ibitaramo byawe udafite gahunda ya payroll yafata ku mavuta ibi bintu abantu bivugisha ngo abantu ngo bakunda giti ngo basaba giti fata ku mavuta nta kintu twakora n'utampaye amafaranga bro kuko nanjye urugo rwanjye kugira ngo rubeho ntirwabaho nafite ayo mafaranga umugore yaguhamagaye surase uramubwira ngo nagiye muri press aka kanya mu rugo nibamamagara bambwira ngo umuriro urashize se navuga ngo ndi ngo ngo ni muri iwacu muzika festival wamamagaye zakwitaba ibyo se biramureba hiki ndashaka amafaranga tuvuge ko atana yaguhaye nimuke nakuvuga na ndaraguhamagara uramwitaba sheke zatumwe kare hari aspect mbibonamo uko kamera ziyongereye ni nako aba bantu batubonamo nanone nk'abafana nk'abakene na content byongereho n'abantu bakeneye babuze content kuko abantu babima amazi bagafata video bakaza icyambere uva mubwire muri press conference barabuba yewe nubwo bejo bundi babicishije cyane nta amazi babahaye ariko press conference babahaye nta amazi babahaye amazi babahaye ariko nugera kuri gate y'igitaramo nta protocol za edeka mbarere mbatere story rigendanye n'ibi bintu ejo bundi nibyo koko APRFC yaratsinze
kwa nairasa amashimwe ikuye mazamu ariko naganiriye numwe mu bakinnyi bakinnye nako ntagarumwe cyari ikigare cy'abakinnyi bose bakinnye amavubi ba legende nago mvuga amazina yabo kubera kuba ubwabo ntago bari tayari yo kugaragaza ibibazo byabo ariko bakavuga ngo njyewe twatunguwe no kuza kureba match abana b'imyaka 16 18 bashinzwe protocole bari kudusubiza inyuma nibyo twakoreye umupira w'u Rwanda kuki batishyite iki abo ba nubundi byarangiye bishyuye none bakavuga ngo hakagombye nkuko haba association y'abavetera ejo bundi warabibonaga ngo agiye kuba igikombe cy'isi cy'abavetera n'iki hakagombye gukorwa protocole ku mastade yose y'u Rwanda ikajyamo abantu b'abarejande baza abarejande bose bakinnye umupira w'amaguru mu Rwanda ku buryo umuntu nka Jimmy Gatete yinjira ku mahoro bamukuburira inzira bakanamwereka itangazamakuru ko hageze bakanabitangaza bagafotora ko ahageze ibihe byose ahageze aje kureba match ya pele naza kuri stade nka ziriya emusara bivuga kenshi na kenshi ubona umurejante nka Jacques Tuyisenge aza kureba match ya Gorilla agataha yasuzuguwe n'ababa wansa bo muri Stuart bamubwira ngo yego ndakuzi ngarika amategeko n'amabwiriza mfite nta muntu n'umwe yemerera gucana umuntu witwa Karebu sha Karebu Karebu baramuhejeje ngo muryango iyo yishyura itikeze kucya tishyuye oya bari sinzi ngo umuntu bari bari kuri liste bari bagombaga kwinjiriraho umuntu rero telefone atari kuyitaba rihwaniramo rero nasaza ese ngo nyine bonza gumonga mu masamba no muntu wo kuza muri concert ukamwaka itike abakwire invitation y'icyubahiro kuko kuza ni umugisha ubugize none se ni ngombwa niyo invitation se ni ngombwa bivuze nyine ko kuza ni gahawe protocole ko ataje yajya handi none se okay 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 fata ku mavuta fata roje na isohoye ngiye gusupporting afata ku mavuta ya gahawe protocole y'icyubahiro none se umuntu protocole arabizi ko ni umugisha wayagwa none muri protocole arabizi kubera karamubwira ngo ndakuzura imasamba ariko terms and conditions mfite ntago zinyemerera kurekura ngo uce hano biba byishwe n'uwateguye event organizer utibutse ko hazaza abantu bamuhaye umwanya atarakwiri kuko ushobora gutegura igitaramo kikoramo umuntu umwe ufite umumaro kikazamo abantu bishyamatiye nibyo koko ariko nta umuntu ufite agaciro w'umuri genda ukazamo ibyo rero ubukeri nzi ariko ugasanga uwo muntu wateguye yafashe Slay Queen zose z'i Kigali zifite invitation za VIP bafite ibyo babateguriye nibyo kunywa bafite ibyo kubera ko bakoresha Snapchat bakoresha TikTok mu gihe umuntu w'umusani wa danje ufite kariyeri y'imyaka 30 w'umupayoneya ku muziki nyarwanda bari abakobwa bafite ibyo ndakubwiza ukuri ko aka kanya umuntu nka reka dufate umuntu nka uriya wari ngo ntacyo nabonye mu buzima kanduti y'urukundo we yitwa nde Simbi gira abana Mavenge Sudi ndakubwiza ukuri ko Mavenge Sudi yifashe kano kanya akajya kureba igitaramo ahantu runaka nk'icyumba cy'amategeko no kuri kwibana ntiyahatanga amwishyuza byicwa n'aba event organizer batabazi ko azaza aba legend ngo babahe respect cyangwa se bashyireho umuntu muri protocol ubazi cyase barabonsa yo baza abastar yaba bonsa n'amastar yo hanze umunyacyubahiro abarenze kamera zikamujyaho bigahita bigera no kurenza amakuru bagahita babivuga ariko big shout out ko disikema yinjiye muri sale uzinjire muri club DJ na imusubeti wa guwa respectile oya shala uti ihusu uzadebe muri izi stade ni yu mucha mamerechi hajeze u anonsa arabivuga atikana karahari na kamera zikamujyaho abanyamakuru bagahita bivuga atikana karahari byateguye fata byatuwe n'abantu benshi naga ari umuntu umutegura ikintu cyiza abantu babe expert bategura ibitaramo bafite special place iri ahantu runaka bateganyije nk'imyanya runaka na gate itandukanye cyane bakayishiraho n'umuntu uzabo bantu bakaba ati ba bantu bose uzibarenze abanyacyubahiro n'iki byose baraca kuri gate runaka bacishe hano ariko usanga muri kacyi gari gate ese dukeneye amafaranga kurenza uko dukeneye ubwenge bwubaka showbiz dukeneye ubwenge bwa ko mu bwenge niho haza amafaranga amafaranga yica byinshi kandi iyo bipfuye ntabwo bizunga ishize imbere amafaranga nawe ukeneye itangazamakuru rifite izo kamera n'izo mikoro zizabipublishinga n'abantu bo hanze bo muri Amerika dukeneye ko batubona bakatubona so byamamaze se iyo foto ivaho ngo ifatwa nande abanyamakuru bibeshe icubahiro bongere bibuka umwuga wabo